icyerekezo 2020 ku banyarwanda benshi cyari inzozi mu myaka 20 kuri benshi barwanaga no kwiyubaka nyuma y'amateka igihugu cyari kimaze gucamo koko nko mu 2000 nge nari mfite imyaka 10 ariko numvaga ari inzozi kuva 2020 urumva ni ikintu na ubwo yigeze kusabya nteki byanteye byishimo cyane kubigeramo byari inzozi tukivuga 2020 twumvaga ari kure cyane ariko ubu ngubu turimo nibwira ko ari byinshi nk'umuntu umaze igihe gihagije inteka numvaga ntazayiba nkigerayo nk'igiteka doni byishimo byinshi cyane 2020 nyinjiyemo neza cyane ko twajyaga tuyumva umuntu akumva ari ibintu bitabaho ushobora no kutayigezamo ariko 2020 nyinjiyemo neza numva simbizi mba ndeba ngira ngo ari wo mwaka uzambera mwiza kuruta indi yose nambutse iterambere ryagezweho rigomba gukomeza nk'uko amwe mu banyarwanda bakora imirimo itandukanye babihamya bashingiye ku mbaraga batangiranye ku munsi wa mbere w'akazi muri uyu mwaka wa 2020 akenshi iminsi mikuru umuntu arenjoyinga cyane ariko ku munsi wa mbere nibwira ko ari byishimo byinshi urabona wazengurutse ahantu hose abanyabakiriya bahari ndabona abakiriya barimo baza nabo ntago barambi baracyadukunze nibwira ko ari byiza kumwaka tutangiye neza nkanjye nk'urubyiruko ikintu numva nakora ni gukora cyane nk'ibisanzwe nkuko nari ntegereje kugera muri 2020 so ibyo nateganyaga gukora bimwe byarabaye hari n'ibindi nshaka gukora so njye ubwanjye imbaraga ngomba gushyiramo ni ukuvuga ngo niba mu myaka iyingi yishize nari mfite abana bari nasare barimo kwiga gardienne ni ukuvuga ngo ubu ngubu mfite abajya abamaze kugera mu wa kane primaire urumva ko ngomba gushyiramo imbaraga kugira ngo na nibajya no mu secondary nzabone amafaranga yo kubatangirira ni imbaraga turimo gukoresha turashyiramo uburyo bwo kwamamaza hoteli yacu bwo kwegera abakiriya ni kibabura ni iki kishimiye kiza dufite ahangaha kibakurura mu kuza tukacyongeramo ingufu aho dufite intege nkeya tukahazamura dutewe n'icyabakiriya feedback zivuye mu bakiriya muri rusange rero umwaka wa 2019 wagenze neza ko mu ijambo risoza umwaka perezida wa Repubulika Paul Kagame yavuze ko ibyagezweho mu myaka 2019 ishize bishimishije ariko kandi ashimangira ko abanyarwanda baramutse bakomeje gushyira hamwe banagera ku birenze ibyo bagezeho mu myaka iri imbere mwaka tugiyemo hari ibikorwa byinshi bidutegereje byubakira ku byo twagezeho mu mwaka w'2019 birashaka rero ngo dukomeze dukorere hamwe dukore neza ibyo twakoraga neza dukosore bitaragenze neza ariko icyangombwa nuko igihugu gikomeza gutera imbere icyerekezo 2020 cyashyizweho mu mwaka w'2000 cyubakiye ku nkingi z'iterambere zigera kuri esheshatu gisize u Rwanda n'abanyarwanda bageze kuri byinshi gikore mu ngata n'icyerekezo 2050 kizashyirwa mu bikorwa mu byiciro bibiri Dantoni Gasigwa I Kigali.